ndagira ngo nkubwire ngo mu buzima bwawe hari ibintu ugomba kumenya ikintu Imana igushakaho, ugomba kumenya ikintu Imana igushakaho, nk'uko nawe hari ibyo uzi ushaka ku Mana. Imana itugirire neza, twemerere umwuka tuyobore, two kwiyobora, twemerere Imana ituyobore, two kumera nk'uko dushaka. Ngo nuko Abisiraheli baravuga ngo natwe tugomba kumera nk'abandi bose. Kibabaje muri iki gihe, bwoko bw'Imana, abakristo, abizera, abarokore, natwe dushaka kumera nk'abandi bose, dushaka gutwika nk'abandi bose, dushaka kwambara imyambaro nk'iy'abandi bose, dushaka kunywa nk'iby'abandi bose, dushaka kwifata nk'uko abandi bose. Ariko si iby'Imana yatugeneye. Hari ubuzima Imana yatugeneye bwacu bugomba kurangwa no kuyubaha no kuyubahisha no kugendera mu nzira zayo dutunganye. Ubwacu hari ibyo Imana ishaka ko turimbura. Nshuti ya, hari abamereki nawe ugendana, hari abamereki mubana, hari abamereki bakugose, Imana ishaka kureka. Imana itugirire neza. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana y'amahoro ibahe umugisha mwe mudukurikiranye haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye. Ineza y'Imana ikomeze kuba ku buzima bwanyu. Genda Pastor Bernard hano kuri kamera za Yesu ni byose TV. Rero wowe udukurikiranye bwa mbere, Imana iguhe umugisha. Nawe usanzwe udukurikirana uhabwe umugisha n'Imana. Ndagusaba niba utarakora subscribe kuyikora kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu, unakoreshe yawe sharing kugira ngo ubutumwa bwiza bugere hirya no hino. Rero Imana y'amahoro ibahe umugisha. Munyemerere tuganire ku ijambo ry'Imana, ariko tubanze twiragize Imana. Mana Data, mu izina rya Yesu tuguhaye ikaze kugira ngo ubane natwe, Mwuka Wera utuyobore mu mwanya w'ijambo, kandi ijambo tugiye kuvuga rigire aho rikura abantu, rigere naho ribagereza, kandi riheshe umugisha benshi ndetse nanjye ndimo, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Munyemerere dusome ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Samweli wa mbere ibice 7. Samweli wa mbere ibice 8 umurongo wa 7. Umutwe w'ijambo uravuga ngo abantu bisabira umwami, abantu bisabira umwami. Umurongo wa 7 yavuze ngo maze Uwiteka abwira Samweli ati, emerera abo bantu ibyo bagusabye byose, kuko atari wowe banze, ahubwo ni jyewe banze ngo ntaba umwami wabo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri ni ryo jambo tugiye kuganiraho. Dusomye hano mu gitabo cya Samweli wa mbere ibice 8 umurongo wa 7 havuze ngo maze Uwiteka abwira Samweli ati, emerera abo bantu ibyo bagusabye byose, kuko atari wowe banze, ahubwo ari jye banze ngo ntaba umwami wabo. Imana ishimwe cyane. Aba nta bandi Bibiri tubwira n'ubwoko bw'Imana, ariko bwoko bwa Isiraheli bwatoranyijwe n'Imana. Bibiri avuga ngo Isiraheli ni imfura zanjye. Imana itugirire neza. Iki ni igihe Samweli yari umwami w'Abisiraheli, ariko Samweli akaba yarimitswe n'Uwiteka. Uwiteka akaba ari we wamuhamagaye, amuhamagara akiri muto, amuhamagara akiri umwana mutonya, aramutoranya, aramweza, amushyiraho kuba umuhanuzi w'Abisiraheli, amushyiraho kuba umwami w'Abisiraheli, kandi aba n'umuhanuzi, amwuzuza amavuta y'ubuhanuzi. Kuko Bibiri twereka ko Samweli ari umwana w'amasezerano, ari umwana wari waravutse ariho umugambi w'Imana, Imana yaramuvuzeho ndetse ibintu bikomeye cyane abaho. Imana yaramuvuzeho ibintu bikomeye, kuko ise Elukana ndetse na nyina Ana, nyina yari ingumba. Gihe kimwe agiye gusenga Imana nibwo yamuhaye isezerano ry'uyu mwana. Samweli aravuka kurira imbere y'Imana, kurashimwa n'Imana ndetse n'abantu. Gihe kiragera Imana iramukuza, iramutoranya, imugira umwami w'Abisiraheli, kandi imugira umuhanuzi, imugira n'umutambyi. Ibyo bintu byose yari abifite.
Imana itugire neza. Abisiraheli batangira kuyoborwa n'Imana, kuko uyu muhanuzi Samweli yarahagarariye Imana, kuko yabamenyeshaga icyo Imana ibashakaho, yababwiraga icyo Imana ibashakaho. Ndagira ngo nkubwire ngo mu buzima bwawe hari ibintu ugomba kumenya. Ugomba kumenya ikintu Imana igushakaho, ugomba kumenya ikintu Imana igushakaho, nk'uko nawe hari ibyo uzi ushaka ku Mana. Imana itugirire neza. Icyo Imana yashakaga ku Bisiraheli nta kindi, kwari ukuyumvira, kwari ugukiranuka, kwari ukugendera mu nzira zayo batunganye kandi baboneye. Imana itugire neza. Ngo nuko Abisiraheli barangije barigomeka, bananirwa kumvira Imana, bananirwa, bagera aho bashaka kujya, bagera mu ntambara bakiyobora bagatsindwa. Kubera iki? Bari basize Imana inyuma. Iyo usize Imana mu buzima bwawe ukagenda wenyine, ugera imbere ugasanga Satani akagufata akakugirira nabi. Ariko iyo wagendanye n'Imana, Imana ikagendana nawe, Imana ikakugenda imbere, Imana ikabana nawe, ugera kure kandi ibyo ushaka byose ubigeraho. Kubera iki? Imana ivuga ngo nzabagenda imbere, ahataringaniye nzaharinganiza, ibihindizo by'ibyuma nzabicagagura. Iyo wemereye Imana rero ikagenda imbere mu buzima bwawe, ugera kure kandi Satani ntagakurwanya ngo agushomore. Abisiraheli ubwabo basiga Imana, bimura Imana, bareka Imana, batangira kwiyobora, batangira gukora ibyo bishakiye, batakaza Imana mu buzima bwabo. Ngo noneho bagera naho babwira umwami, baramubwira ngo rero ntago tukiyumva tugishaka kuyoborwa n'ubuhanuzi, ntitushishaka kuyoborwa n'umuhanuzi na Samweli, ahubwo natwe ubwacu turashaka umwami, turashaka kumera nk'ayandi mahanga, turashaka kumera nk'abandi bose, natwe turashaka kugira ubwigenge, freedom, tumere nk'abandi bose. Icyo ni cyo Abisiraheli basize. Bashatse kumera nk'ayandi mahanga, bashaka kumera nk'ayandi moko, ariko atari iby'Imana yabatoranyirije. Natwe muri iki gihe hari igihe dushaka kugenda nk'abandi, tugashaka kwambara nk'abandi, tugashaka gusa nk'abandi, tugashaka kurya nk'abandi, tugashaka kunywa nk'abandi, ariko atari iby'Imana yatugeneye. Buriya hari iby'Imana yageneye inkoramutima zayo. Reka nkubwire inshuti yanjye, wowe wamenye Imana ntabwo ukwiriye kugenda uko ushaka. Biravuga ngo ntitukiri abacu ngo twigenge. Ntabwo ukwiriye kwambara uko ushaka, ntukwiriye kwisiga uko ushaka, ntukwiriye kugenda uko ushaka, ntukwiriye kwicara aho ushaka, ahubwo Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Imana ishimwe cyane. Twemerere umwuka tuyobore, two kwiyobora, twemerere Imana ituyobore, two kumera nk'uko dushaka. Ngo nuko Abisiraheli baravuga ngo natwe tugomba kumera nk'abandi bose. Kibabaje muri iki gihe, bwoko bw'Imana, abakristo, abizera, abarokore, natwe dushaka kumera nk'abandi bose, dushaka gutwika nk'abandi bose, dushaka kwambara imyambaro nk'iy'abandi bose, dushaka kunywa nk'iby'abandi bose, dushaka kwifata nk'uko abandi bose. Ariko si iby'Imana yatugeneye. Hari ubuzima Imana yatugeneye bwacu, bugomba kurangwa no kuyubaha no kuyubahisha no kugendera mu nzira zayo dutunganye. Bibiliya ivuga ngo nuko ngo Samweli abwira Imana ngo abantu bawe ntibakinshaka. Niryo jambo twasomye. Barashaka kumera nk'ayandi mahanga, barashaka kumera nk'abandi bose, barashaka kwishakira ngo umwami, nabo barashaka kugira umwami abayobore. Ngo Imana irababwira ngo noneho Samweli we wigira ikibazo, ntago ari wowe banze, ahubwo ni jyewe banze kuyoborwa nanjye. Ubwo banze kuyoborwa nanjye rero, reka mbahereze umwami. Genda wimike umwami bita Sawuli, niwe uzabayobora. Birambwira ngo nuko Samweli yimika umwami bita Sawuli. Ngo Sawuli atangira kuyobora Abisiraheli. Ngo Sawuli, ngo mu kuyobora Abisiraheli, ariko Sawuli Imana iramutegeka, iramubwira ngo rero nubwo ubaye umwami w'ubwoko bwanjye, ariko hari Abameleki bazahaje ubwoko bwanjye, hari Abameleki ugomba kurimbura. Ngo nuko Sawuli abwira Imana ati rwose ibyo ushaka ndabikora, hari ibyo ngomba kurimbura, hari ibyo ngomba gukuraho, hari ibyo ngomba gukiza, hari ibyo ngomba gukura mu Bisiraheli, mu bwoko bwawe, ndabikuraho na Abameleki. Ngo nuko ngo Sawuli aragenda atangira kurwanya Abameleki. Ngo ariko yagera ngo ku nka nziza z'Abameleki akazirokora, yagera ku bagore beza b'Abameleki akabarokora, yagera ku mafeza n'izahabu n'abakobwa akabibarokora. Imana yamubwiye ngo urimbure byose ukureho. Imana itugire neza. Ngo Sawuli nawe ngaza ari igihanda cy'Abisiraheli, ngo ntiyakora ubushake bw'Imana.
Imana itugire neza. Imana imutegeka kugira ibyo arimbura, ahubwo bimwe arabikiza. Natwe ubwacu hari ibyo Imana ishaka ko turimbura. Nshuti ya hari abamereki nawe ugendana, hari abamereki mubana, hari abamereki bakugose. Imana ishaka kureka. Imana itugire neza ngo imutegeka kurimbura abamereki. Natwe hari ibyo tugomba kurimbura mu gakiza, hari ibyo tugomba kurimbura, hari ingeso mbi tugomba kurimbura, hari imirimo ya kamere tugomba kurimbura, hari urwangano tugomba kurimbura, hari umujinya n'amahane tugomba kurimbura, hari ubusambanyi n'ubusinzi tugomba kurimbura. Natwe hari ibyo tugomba kurimbura kugira ngo tugere ku kigero Imana idushakaho, natwe duhabwe umugisha. Ngo nuko Sawuli arangije ngo yikiriza bimwe. Imana irangije iramubwira ngo Sawuli, mbese uko gutama kuri mu matwi yanjye, aba bagore beza iyo miringa, ibyo byasigajwe n'iki? Ngo nuko aravuga ngo nabonye ari byiza nanga kubirimbura. Ngo nuko Sawuli atangira gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Ngo Abisiraheli bageze aho baricuza, bicuza icyatumye bashaka umwami, bicuza icyatumye banga kuyoborwa n'Imana. Reka nkubwire inshuti yanjye, ntutemerwa kuyoborwa n'umwuka w'Imana, uzayoborwa n'iki? Ese ko umuntu yakuyobora akakujyana mu gihanamanga, ariko Imana ikuyoboye ikugeza mu masezerano? Ndakwifuriza kuyoborwa n'Imana, ndakwifuriza kumvira Imana, ndakwifuriza kugendera mu nzira zitunganye Imana igushakaho, kugira ngo ubashe kurya ibyasezeranyijwe. Biravuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma ngo inkota izabarya. Imana itugirire neza. Ngo nuko ngo Sawuli ngo abigihanda mu Bisiraheli, ngo Abisiraheli batangira kwicuza icyatumye bimura Imana. Nshuti yanjye, ndakwifuriza ntuzatakaza Imana. Watakaza abantu, watakaza inshuti, watakaza amafaranga, watakaza ubutunzi, ariko ntuzatakaza Imana, kuko nutakaza Imana uzaba utakaje ubuzima bwawe. Imana iguha umugisha. Navugaga ku ijambo rivuga ngo komera ku Mana, komera ku Imana. Wishaka kumera nk'abandi, wishaka kwigirira nabi, ahubwo izera Imana uyiringire, Imana izakugirira neza. Reka dusenge. Imana Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kuri iri jambo bari badukurikiye, tubasabiye umugisha, tubasabiye amahoro, tubasabiye kugukomeraho mu izina rya Yesu. Ubarinde kumera nk'abandi bose, ahubwo ubahe kugenda nk'abana bawe ndetse nk'intore zawe. Bari bafite ibibazo, babere igisubizo. Bari barwaye, ubakize, kuko ni wowe mukiza wacu. Mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Imana ibahe umugisha. Shalom.